ukurikije uburyo ari gufata nabi Didier akamuta hanze akamuraza hanze imvura ikamunyagira izuba rikamucaniraho nge nemere abantu ko nzi. Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane muherose. Nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora byose, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe mu byo mukora byose naho muri hose, mwe n'imiryango yanyu uko mwaba aho mwa muri hose nibyo mwa muri gukora byose. Nk'ibisanzwe rero ishobora Tupac channel yandi ni OTV. Nge nkomeje kubasuhuza nanasuhuza mwese mukomeze kudukurikira muduha ibitekerezo ndetse n'inyunganizi ku biganiro tugenda dukora umunsi ku munsi. Nkuko mubona rero kuri Skizani turi kumwe n'umukobwa noneho wambaye neza agashakoshi udusatsi utuntu twiza. Byagenze gute? Nisanzwe. Uvuye gusura she? Maze iminsi ndi mu tuntu twinshi mvuye gusura musaza wanjye Metode abandi aramuzi. Amaze igihe kiri narwaye niyo mpamvu batakimubona kuri kamera. Nyine afite ikibazo cy'imishyiko. Eh, yararwaye? Nanjye ndamuzi wa musaza wawe. Musaza wanjye Metode ntagamireyo neza muri iyi minsi. Yarwariye hehe? Ubu ngubu ari Nyamata. Ari Nyamata? Ewe, Imana ikomeze imworohereze. Okay, komeza unihangane kandi. Ariko muri iyi minsi ndabona umeze neza, sinzi umuntu uri kwitaho ba. Nisanzwe. Nisanzwe? Uba mu kazi kanjye, najya mu rugo, ubuzima bugakomeza. Nibyo ngibyo. Bakunze bari tuvira tubona ariko tubeshyiraho none ndasiga ameze neza byatarukuye. Ni ibisanzwe nuko mutari mu merutse. Mana ufite umuntu uri kwitaho none tubeshye. Ni ibisanzwe nuko mutari mu merutse nyine kuntumira. Duherukana nyine bitari byiza. Iyo uraza kubitubwira neza uraza kutubwira ko bisigaye bimeze. Hanyuma rero dutangira ureka utangire ubwira abantu hari abantu bashyashya nyine bajeje ubundi bakoze subscribe kuri channel yacu ejo bundi babanza kubibwira ukanabasuhuza ukabibwira no buriwe kugira ngo batangire bamenye umuntu. Okay, ni abantu bashyashya badasanzwe bakurikirana RTV. Amazina yanjye ni Umugwaneza Irene. Umugwaneza Irene akaba afite umusaza witwa Metode urwaye. Ndetse tuzajya kumusura. Ndabizagira abakunzi benshi nabo bajya bamwandikira abandi bamuhamagare. Nafite ubufasha bamufashe kuko ameze nabi arwaye impyiko. Arwaye impyiko. Amaze igihe kinini arwaye. Okay. Arihangana. Hanyuma rero Elena ubungubu impamvu naguhamagaye ngo tuganire hari igihe biba bigezeho ngiye mvana nagukumbuye sibyo? Mba nkwikumbure. Nkwikumbure kugira ngo tuganire n'abakunzi ba RTV nyine bamenye hawe bizakuri zimeze. Akazi karagenda se? Sha urebye biragenda gake gake imvura isigaye iri ku munsi ku wundi umuntu akabura uko ajya mu kazi ariko nyine byose ni ukugerageza. Byose ni ukugerageza ariko ubundi ubona nta hari binyine bigenda. Nta kibazo biragenda kabisa nyine byose byo kubizi biba umunsi ku wundi nyine byenda bihindagurika. Ariko banze seta yaraguhiriye. Shara nubwo nayivaho ubungubu. Ubungubu bimeze neza. Hari umuntu wambwiye ngo arashaka gukora akazi ko muri hoteli. Nako nshaka. Ubwire ko nako nkeneye. Nakugeneye? Ndashaka gukomeza ugakora biriya nyine mbabona nibyo bintu nyine bimfasha bimpa amafaranga umunsi ku wundi nyakoraho ariko ngiye muri hoteli najya mpembwa ku kwezi kandi ntahana bibiri igihumbi kibari cyanjye nakoreye ariko apana vuba ngo ntegereje amafaranga y'ukwezi. Umuntu wamenyereye gukora ku mafaranga buri munsi amafaranga y'ukwezi reka ntabwo byaba wamenye gukora ku mafaranga cyane intoki zamenya ziyakora n'ubundi ukuntu ziba zimeze nisanzwe. Hanyuma rero ni impamvu naguhamagaye rero haraka gwe turashaka kutuganireho mubaze neza umubwire genda ariko reka mbanze ngo baze kuri iki ngiki ubushize duherukana warakaranyije n'umuntu byanyambyo byadanje bavuga ngo hari ikintu giye gukora wakoze iki niki wapanze cyo gukora abakunzi bari kuvuga se yagiye gukora iki nyuma yuko abenshi bari kuvuga ngo ngizo bize warazikoresheje ngo baragukubita uvuga ngo ugiye gukoresha iki nibyo uri gupa. Hanyuma hari abantu bavuze ngo hari akantu uri gutegura kagateno kenda kugira ngo nyine ni bagategereza ariko si birahari cyangwa nawe uri kuzimiza birahari cyangwa ni ukubeshya umutegereze nasara wo muhishwe igihe cyose inkoramari kuri kamera za OTV bizakurikiraho muzabibona tuzabibona gusa birahari bihari cyane ntabwo nakubeshya kuri andi yaransebeje yaransebeje cyane kwifata akanshyira mu byatsi umuntu nkanjye ntabwo byashoboka ntabwo byarangirira hano none se kuko cyagiye kwikubitiye uri gupanga izindi ariko nase uzi neza ko iyo umuntu agukubise hari igihe umuntu agukubitisha imbaraga ziwe hari igihe umuntu ashobora kugukubita atagukubitishije imbaraga ze nabyo birashoboka reka reka
ubwo ndamwe mutegereze ikizakurikira. Eh, uravuze ngo hari ukuntu umuntu akubitisha imbaraga ze wanijye akubitisha imbaraga ze. Ugushatse kuvuga ikizo. Sore umuntu mukuru se nawe nyiruka igisubizo kiye. Yewe tatabwe. Harije mba numva none njye bincanze. No ya na kirenze kirimo gusa nyine byarambabaje nyine urumva ntago nyine nabonye no muri comment abantu bari bashyigikiye ngo nangu gutenga ibiki inshuti narazibonye hariya abatari inshuti zanjye nabo narababonye ikindi nyine gutuka umuntu muri comment ntago ari kinyabupfu abantu babikora bajya babireba ntago ari byiza wagira umuntu inama ariko ura comment yose bayuziyemo ngo yene ni ndayo nta muntu wari wafatana n'ubugabo we nta muntu wari wansanga muri roji nta muntu wari wakora nyine bavuga nyine ibyo bitandukanye gusa bavuga amagambo atari meza ari amagambo nagatukubaka kwebwe nyine nta kintu wenda biratubabaza ariko nta kindi kintu twabikoraho ariko bajye babihindura zanaga ari namo wagira umuntu baratukana cyane baratukana cyane hanyuma kokara gaciho nyine kugira ngo menye tumenye n'ikintu uri gupanga we na muhoza gutyo hanyuma rero dukomeza noneho ikintu cyanyuma kuri naguhamagariye ejo bundi hari umuntu wampamagaye hari ibintu byabaye uzi byabaye kuri Revis na Berango baragize ngo barashwanye ngo mwagira gukina mwagira gutya ngo Revis wampaga ubufasha akavuja wenyine ntabahe umuntu ejo bundi arampamagara bati ariko buriya byanze bikunze n'aba Revis yarabyaragenze kuriya uko nsigaye tubona Irene asigaye ameze ko nsigaye ameze gute ngo Irene yaba yarafashe ku mafaranga waba warafashe ku mafaranga uwe na Elvis mbere y'imyitozo kuva nagera ibyo bintu nibyo cyangwa nagera ibyo gusa icyo nziko nuko Elvis we amafaranga yarayafashe kandi amafaranga atari make hanyuma hari abantu benshi none bavuze ngo ari amafaranga Elvis yasangiraga na Irene nyine abantu bavuga ibyo bashaka gusa na na rimwe Elvis ageza gusohokana nta na rimwe hano umusore Ese si byabyaragaragaye twarasohokanye? Nta n'igiceri cya 50. Nyine yariye wenyine nkuko nyine ubundi nyine bivugwa. Ariko nese ubwo yanze kohereza Bella ufite n'umwana yari kuyahangiye we mu ruhe rwego. Ntabwo byashoboka. Nyine bakomeza kubyavuga ngo ukuntu nuza sakuri yango bimeze kuriya neza ngo kandi nawe usigaye uri kudusitira ukuntu. Bisanzwe ndagerageza. Ariko Elvis nta mafaranga yigezamo. Ndakubwiza ukuri ko nta n'igiceri cya 50 yigeze ampera sinzi naho yayaririye gusa nyine nanjye ubu ngubu kubera ko babivuze kuriya nanjye ubu ndacyashidikanya bora nagumya mfa kwemera ikintu ntarivuga na nyirubwite icyo ndindire ni ukubanza berawe twaravuganye arabivuga ambwira ukuntu bimeze ahubwo nyine kubera ayo makuru nagiye numva ameze gutyo niyo mpamvu nahise mvuga ati ariko ngo habaza Irene kuko nzi ko Irene atambeshya aba yarafasheho habe noneho ubukene mfite ubukene nifitiye ndabutse nyabonye sinzi ko nana yamuha nanjye nakora nkawe gusa ariko ntabwo nabikora niyo umuntu aguye amafaranga yasangire n'umuntu cyangwa umufashe bitewe n'ubwenda n'ibibazo uzafite ariko si nshobora gufata amafaranga bampaye ngo nyahereze umuntu ngo nyarye cyangwa we ngo tuyasangire nzi neza ko na Bella ufite umwana ata nta n'igiceri cya 50 yamuhayeho ngo buturi njye ntabwo nabugira ntabwo wabugira neza wasanga abana mubeshyera deka tuzaye uko harimo abavuga ko bohereje amafakture bari kugenda bayabona nyine amapawudero bagiye bohereza amafaranga ko nanjye ni ibintu ni amakuru ariho nyine ngenda numva ko ari amapawudero bohereje Elvis akarya amafaranga ntanaye n'ibihumbi 10 Bella kandi ariwe ufite umwana yego gusa ariko nyine ubwo wenda abantu babikoze bayohereje kugira ngo tumenye ukuri bajye bafotora amapawudero abafite nimero ya WhatsApp bayoherezeho turebe ko kuka ruguru cyangwa se wenda banamubeshyera ntabwo tubizi neza hanyuma rero ukumva ibyo bintu ukuntu byari bimeze wari muganira na ntuze ese amakuru Didier uheruka kumenya amakuru ye sha Didier ntabwo muheruka ariko amakuru ye naje kumva nuko basigaye bamuraza hanze basigaye ngo bamusohora ngo bakamuraza hanze imvura ikamunyagira ngo mbese umugore we nyine noneho yareruye asigaye amuraza akamukingirana umuntu w'umugabo nibaza nyine uriya mugore twarashwanye turarwana abantu barabibonye ariko mu by'ukuri ntabwo namubwiraga ibintu nyine bitari namubwiraga ibintu byako nta bantu nibemera inama nyine umugore muhoza ntabwo yumvikana bitumvikana pe arakarishye nyine ari hejuru cyane hejuru cyane hanyuma rero urabona Didier kuna ari kubaho kuri abimeze kuri abigoranye biturutse yenda ku kiganiro mwagiranye ko mwari muri mu muganira mupanga we ubita ubyumva gute nkawe muri wowe yewe reka nkubwize ukuri sinakubwiza wenda nuko abantu batekereza ngo uramushaka ngushaka kumugira umugabo wawe ngo uramukeneye ngo ibiki ariko nge ikintu numva kuri Didier nge numva ko Didier yava kwa Muhoza agashaka kandi hano basi wenda abacumbitse bikabanza bigakemuka
akazasubira mu rugo naho arakubitwa nk'uruhinja arazwa hanze nk'umwana imvura iramunyagira umunsi ku wundi kubera muhoza usurumva ntago ari ibintu nyine by'urwanda nk'umuntu w'umugabo burasobamucumbikira njye ariko nanamucumbikira nta bintu byahatari birimo kuza inzu n'ibirimo ibyumba bitatu yafata icyumba kimwe ubuzima bugakomeza byari natwe tukarya ibyo ngibyo aho kugira ngo akomeze yandagare hanze abantu bazi ko tuziranye tukaba tumumariye mumariye hanyuma rero tugikomeza kuganira hanyuma nyine birumvikana ko bibabaje ejo bwo nagiye kumara nyine imvura yamuraje hanze kuko nibyo imvura iri kumunyakira we n'untu yibonye ikintu mwari muri kupanga muri kuganira ibintu byanyu ntuza akaba ari kubigenda agenza kuri umuntu mwaganire wowe byumva ubyumva go nyine gusa nyine bira binakora ntago ari byiza byo gufata nyine umugabo akamuraza hanze imvura ikamunyagira akamwirukana nk'umwana cyangwa kuko nejo bundi yansebeje ura byarambabaje cyane nuko nahise nigendera ariko nange surprise ndi kumutegurira umva abakunzi ba Didier abamuhoza muzabe hafi kuko mufitiye surprise ebaba we si kera ni vuba cyane ugiye guhorera Didier none oya njye nago nkunda umuntu wansebya kuriya kandi amafuta araye njye ndashaka kumwereka ko noneho ibyo yakoze noneho njye nzabikuba inshuro magana bako tubwire neza kugira ngo tuzitegure tuzaze gufana mufana iki muzamuhari abakunzi ba Didier n'abamuhoza n'abanjye sibyo n'abanzi niba bashaka bazazemo gusa njye narababaye uriya munsi yaransebeje njye ngomba kumukorera surprise noneho ubu ndi kuyitegura ugiye guhorera Didier nzihorera njye se bura yankoreye ibintu byiza hariya na Didier ariko namuhorera kuri asu umugore wabwo ni gatumwa none tuvuge ko noneho cyagiye wari bamweretse izo wiye buriya nyine hari ukuntu umuntu umwihorera sibyo wenda akagira ngo nta bwenge ufite cyangwa se wenda ibyo akoze ntabwo ubibonye cyangwa se wenda gusa njye yaransebesheje bitewe n'ukuntu abantu banzi yishe izina ryanjye rero nagira ngo mwereke ko noneho nanjye noneho mpari ndahari noneho niteguye guhangana nawe kandi bitari kera njye mufitiye surprise we nyine yarabikoze kuriya ariko arakasa ibiki turarwana ibiki njye noneho mufite aga surprise abantu bagategereze ari benshi ubundi uzarebe n'ubundi cyagiye yaragukubise arakugira gute ubundi ikindi kirenze umva nkubwire pa ndabizi neza ko uzaba uhari uwo munsi si byiza byose ko mbivugira hano aka kanya mutegereze umunsi kuko si kera njye mutegereje surprise kandi nzayimukorera koko si kera neza iyo surprise ni ukubera ariko byanze bikunze yenda kuko cyagiye wari wagize nta kintu wagize umwobwo noneho niyuko yakubise Didier akamuraza hanze niyimeze gute byose bikubiyemo rega uriya mugore rega ntashobotse ntagirwa inama ntiyumva igihe cyose yumva ko ari mu bintu by'ukuri igihe cyose yumva ko ari hejuru cyane igihe cyose nashaka guca bugufi kiragera rero azaca bugufi cyane nakubwiye ngo mufite surprise abantu nibayitegereze abakunzi be ndetse n'aba Didier sibyo bazabibona atari kera se uri kubarareka ndabararitse babe hafi cyane bategereze episode yindi ya surprise none se reka mbanze ubwo uvuze ko nabaka bakakugenda nka kumwe wagize cyaje wagira akuzwe nta nzi kuri n'umukaratika guka ngo we nyine bira byarabaye gusa yaransebeje muhoza pe bitagira uko bingana sinzi n'uko nabivuga ariko ndashaka kukwereka nanjye yuko ntago ndi umwana cyane muri game nzamwemeza ku buryo azavuga ati kabisa nategereze wa gasurprise karyoshye cyane ndi gutegura hari abantu benshi rero nagiye numva bavuga ngo ubu rwose ngo muhoza ngo dukoreye ibintu byiza ngo mudukosore neza nyine mfite abanzi benshi ndabizi no muri comment mba mbibona abantuka ndabantuka uri kumva bamvuga amagambo bavuga ibiki ngo ndi indaya ngo ndi ikirara ngo narerewe na murundi ibiki bazana ibya kera n'ibya rya oya nta kibazo reka nzabikirara tuzareba hagati yanjye na muhoza uri ikiraro uwo ari we si byo se kandi urashaka ko njya kugukubita urahari nawe ndahari tuzareba ntabwo ushaka njya kugukubita ntabwo azango bituriye cyangwa agiye kuraguza ntabwo ugiye naraguze kuko wavuze ngo ari igihe umuntu akakubitisha imbaraga ziwe hari n'igihe umuntu akubisije imbaraga zitari iziwe
ubwo nyine ubwo saga hagati ubwo bimeze gute ariko nzi neza kuzi kinyarwanda nyine ariko baba banajimije twebwe burara suru umuntu mukuru sa rugo urumwana umurebure umurebure ngende eh hake nanye bango ndumujere oya ntacyo nakubwiye ngo sikera sibyo tegereza iminsi bura ntaga ari mwishye nge nkwereka ga surprise mfitiye muhoza bo wenda bahaye show ejo bundi bigaragara ko yankubise none nge ndashika kumuha surprise nge ntaga ari show ni surprise nzamuha nawe izamutunga yaragukubise birangira unagiye ariko wese azahagenda cyangwa azahaguma ase so hari nange nka bamari uzabibona ndende muza muri kumwese uri kumbaza ibintu byinshi cyane kandi uzabuhari nange mpari nabo bose uvuga wenda bashobora kuba bazabahari gusanye ni surprise nshaka kwihera muhoza muhoza ubwo ni message umuhaye ni message yimuheneza yumve yimuheneza yumve bati muhoza muhoza ahari hose mufitiye surprise bitari kera sibyo we yampaye show yerekana ko nyine ngafite imbaraga ngo ari kurwana nange abantu baramushyigikira yumva ararenze yumva ari hejuru cyane nge none nzamuha surprise ubwo icyo gihe wakore cyaje gukoresha karate none ugiye gukoresha ko ngufu ugiye gukoresha taekwondo ugiye gukoresha iki pak mbabarira pe cyamuzarumana icyambere nakubwiye ngo hari surprise iteguriwe muhoza sinzi rero ibindi uri kumva zizari nabwo nayo ndufashe ene aza azajya kuraguza nango njye naraguza kuko ndanasenga sinshaka kuraguza genda senga byanje byose biba biri ku murongo bitunganye ariko muhoza uburyo yambabajemo nange ngomba kumwereka yuko nubwo nsenga ndashaka kumwereka yuko noneho nange hari icyo namukorera akavuga ati burya birababaza mu buzima barababaza mu buzima okay hanyuma rero Irene rwa nyire nena gutumye kugira ngo tuganire numve ibintu bya biri kuvuga nyine ko wasangiye amafaranga na Elvis na gutya nta bihari Elvis nago singe naro numvishe nawe ngo yari amafaranga ariko sinza aho yariri okay hanyuma nibyo ngibyo nuko tubwira nyine ngo uri gutegura aga surprise muhoza tugategereza biri kera cyangwa uzambwiye ntaga ari kera cyane abakunzi bari babe hafi umva hanyuma rero dusoza nihe message wagendana noneho muhoza kugitike wiwe yewe message nagenera muhoza sibyo nkurikije uburyo ari gufata nabi Didier akamuta hanze akamuraza hanze imvura ikamunyagira izuba rikamucaniraho nge nemere abantu ko nzahorera Didier yego nzahorera Didier kuko biriya bintu ntago ari byo kwifata umugabo ukamuraza hanze izuba rikamucana umuntu w'umugabo wubatse urugo nge nzahorera Didier abantu babitegereze hafi bakomeze bakurikirane All TV gusa si kera hanyuma ere turagushimiye kandi twizera ko nyine uzaduha iyo show okay bakunze All TV kigana n'akagaruka bye bye ciao Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha si ngombwa kwirirwa ujya ahari aho uri hose arabikuzanira agufasha kumenya niba ugukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma agufitiye umuti utuma abagore bakundwa umuti wirukana ibisambo umuti ugaruza ibyibwe atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo umuti uvura inyatsi umuti wo kwihorera ku mwanzi umuti w'insinzi umuti wongera ubukungu indwara zananiranye amarozi y'ubwoko bwose ahumanura kandi abantu bahumanyijwe atirika amarozi y'ubwoko bwose ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi akoresha imbaraga z'abakurambere akoresha kandi amahembe y'inkorongo aragufasha wowe urwara igifu impyiko kubura imihango guca imyeyo ababuze urubyaro abashaka uruhereko abarwaye asima diyabete iseru kubyimba amaguru kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga muganga aragufasha muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp